umunyabwaha biyaremye Eugene mbere yo guhindurirwa amateka wabyaye abana bamunanira kubarira akajya kubaragiza. Nitwa Habiyaremye Eugene, nkaba ndi umuhungu wa Munyawera Yohani na Kitegetse Veronica uvuka Imbare mu murenge wa Shyogwe akarere ka Muhanga. Nkaba naragize icyifuzo cyo gutanga ubuhamya bw'ibyambayeho mu buzima bwanjye kugira ngo abantu bahamirizwe uburyo Yesu Kristo ari umwami mwiza uhindura amateka. Nkaba nshishikariza umuntu wese wumva ubu buhamya kutiheba, ahubwo ko yakwihutira kwakira Yesu Kristo ngo nawe abashe kuronka impano y'Imana. Navutse mu muryango wa Munyawera Yohani warukenye cyane, mvukira mu bitaro bya Kabgayi. Ubundi izina Eugene bisobanura mu Gifaransa bien-né, mu Kinyarwanda ni ukuvuga ngo uwavutse neza. Ariko koko disi navutse neza kubona naravutse ku ngoma ya Kristo yo kabyara. Ubwo mama yambyaraga turi mu bitaro bya Kabgayi, nahise ngira ibibazo mu minsi ibiri ya mbere, nenda gupfa habura gato. Ubwo nari ndi gusamba, umubikira ukora mu bitaro bya Kabgayi yarirutse ahamagara padiri ngo bampe batisimu ntapfa n'abatijwe. Uwo mwanya bahita batoranya umuzamu wararariraga ibitaro bya Kabgayi witwaga Rwabutatara Rehu ngo ambyare muri batisimu. Nuko Rehu ambyara muri batisimu yambaye igikote kirekire, afite ubuhiri mu ntoki arindisha izamu. Ubwo nyine bahita banyita Eugene, bivuga ngo mvutse neza, kuko mvutse bagahita bambatiza ako kanya. Iryo zina mba ndihawe na maseri gutyo. Ubwo umubikira yamaraga kumpa izina no kumbatiza, data nawe yahise anyita Habiyaremye, bishaka kuvuga ngo muri ibyo bihe Imana yaremye niyo ihaba gusa. Ati iyo hataba yaremye inzogera iba yarirenze, kuko abana b'abantu bo bari bamaze gukurayo amaso. Ubwo dutaha tuva mu bitaro nahana amazina yombi. Abantu batuye Imbare baranzi, ubwo hazaga Karitasi yajyaga ishaka abakene kurusha abandi, ubwo bagakora inama yo kujonjora. Nuko uwa mbere akaba umupfakazi witwa Rangwida akagira amanota 95, naho uwa kabiri akaba Habiyaremye Eugene mwene Munyawera Yohani na Kitegetse Veronica akagira amanota 92%. Mukene wa mbere Rangwida akandusha amanota 2 gusa. Ubwo bakadutoranya tukajya gufata imfashanyo za Karitasi i Kabgayi. Ku munsi wo kujya gufata imfashanyo nkazinduka yarubika nkajya kwa Rangwida. Ubwo njye nawe tugashogoshera n'i Kabgayi, nabaga mfite agafuka gashaje gato cyane mu mpande ariko karekare. Ubwo twagerayo bati abafata ibishyimbo mujye ku murongo, Rangwida akabanza ubwo ngakurikira. Tugafata ibishyimbo ka gafuka kakuzura, bati abafata ibigori nkajya ku murongo, bati zana icyo tugushyiriramo ngashaka ibirere ngahambiramo, bati abafata lantiye, ubwo Rangwida akajya ku murongo ngakurikira, tugahambira no mu gitenge cya Rangwida. Abafata amavuta, abafata kawunga, bose ngatambayo njye na Rangwida, kandi ka gafuka kanjye kamaze kuzura kare. Bimwe Rangwida akabishyira mu we mufuka, tukavanga ibitenge tukuzuza, uwambaye igipira agakuramo bagashyiramo. Mukanya bati noneho ibiribwa birarangiye, turashaka abakene bafata imyenda. Hakaba hagurutse Eugene na Rangwida tukajya ku murongo. Nkafata ipantaro nini ntinkwire kubera amaguru mato atabyibushye, nayambara ukagira ngo ni filimi ya Shariro kubayibonye. Bamwe barasetse, abandi bangira inama yo kuzaca ayo maguru. Tugiye mu mipira, bafashe igipira ndacyambara, ijosi ryacyo ni kimwe bita mbwahirarenga. Ntiwamenya ijosi n'ukuboko nta gusubiza hasi, no kucyambara tu ijosi rirarereta, nacyo bati uzashaka urwembe ugice. Ubundi mwene Munyawera nkikorera njye na Rangwida tugataha iwacu mu kinini, twe abakene babiri ba mbere ku musozi. Ubwo umugore n'abana babona dutungutse bagatangira kwisesa bati manu yaje, ubu tugiye kumara kabiri nta nzara. Mu 1992 Eugene mba ndakijijwe, saba Imana umwenda kuko nari nambaye igikote kigera ku marenge. Ndibuka icyo gikote nkibuka igitutsi mama yigeze kuntuka ngo urakambara ntabara. Ndebye koko sanga icyo gikote ntabara gifite, mbona ko umubyeyi yantutse bikampama koko. Babyeyi muramenye ntimukature amagambo mabi ku bana banyu. Icyo gikote cyanjye iyo nakimesaga cyamaraga iminsi 3, umunsi umwe wo kujojoba, umunsi wundi wo kumuka, n'uwa gatatu wo kuma. Umunsi umwe nti shareka nsabe ibiti nubake inzu ndebe ko nanjye nagira inzu nk'abandi bagabo. Ibiti barabimpaye ariko byabaye bike, aho abandi bashinga ibiti 20 njye ngashigamo ibiti 10 gusa, ubundi ngahomekamo icyondo. Inzu narayisakaye ariko umuyaga uhushye inzu irahingama, ukaba wagira ngo irenda kuguruka. Muri iyo minsi abarokore bakajya baririmba ngo tuzagaruka tumusanganire,
abaturanye nabo batisha niba bazanagaruka koko barabeshya inzu ya Bujeni izabatanga kuguruka ubwo nyine bakabakina ku mubyimba ngo abarukore bazagaruka nk'inzu ya Bujeni uko naje gushaka umugore ubwo abantu bose babonaga akazu kanjye kenda kuguruka bakavuga ngo abarukore bazagaruka ariko bazasanga akazu ka Bujeni kabatanze kuguruka nibwo nakunze umukobwa nambara igikote cyanjye na rugabire Bujeni njya kumurambagiza nawe ati ariko abantu bavuga ko akazu kawe nta kigenda nibyo nanjye nti nibyo babeshya abantu bagira amagambo menshi yabanje kunseka cyane ariko uko nagumyaga kumwihata niko yageze aho mbona aremeye iyo nzu yanjye yari ifite akugi gasekeje twagakinga kakajya mu kizingiti kimwe ahasigaye hagasigara harangaye tugashaka imisambi tukarundamo tugapfuka ngo iyo myenge ye kugaragara kuko uwari guturuka inyuma wese yari kwinjira uko ashaka ubwo twashakanaga na madame wanjye nyuma yaho gato naje gukizwa nemerera Yesu kumbera umwami n'umukiza ubwo natangiye kuzamuka gahoro gahoro mu gukizwa ariko ikigeragezo cya mbere nahuye nacyo ni imyumvire yabo twasenganaga ijyanye no kuboneza urubyaro ubwo narabyayengeza ku bana batanu nyamara ntacyo kubatunga nari mfite kubarera bimaze kunanira nafashe umwanzuro wo kujya kubaragiza kwa mabukwe nibuka umunsi umwe nagiye gusura umwana wanjye umwana ararira ngo turatahana mabukwe aramujijisha anyereka aho manukira ngo atambona ngenda ntazi aho ngana manuka mu rutoki ngera hano mu nkoko zirasakuza bene zo baraza baramfata ngo ndu mujura byarambabaje cyane kuko kuhava naho kuwe na mahubukwe agombye kunsobanura dore uko nahindurirwa amateka ubu Bujeni ntakiri Bujeni asigaye ari Eugene undi muhinzi wa kijyambere mu murenge wose wa Shyogwe ninjye muhinzi ntangarugero mpinga inyanya zitwa F1 nkagemura muri Simba Supermarket ngahinga inyanya ngemura kwa Nyirangarama mpingira muri Greenhouse kandi gufata miliyoni mu ntoki nagurishije nibisanzwe ahubwo kugurisha simfate za miliyoni nicyo kiba kidasanzwe ubu radio Sarusi na televiziyo y'u Rwanda baransuye mfite boutique na alimentation iwacu imbare inzu mbamo irimo amazi umuriro ako ga televiziyo ndakareba nanjye nkumva uko mbaye niba uri umukristo utizera ndahamiriza ko ntaho Imana itakura umuntu kuko Bujeni warwaniraga naranguita ku murongo ubu niwe Eugene wa mbere mu murenge wa Shyogwe ugeze mu karere ka Muhanga ukabaza kukurangira abahinzi ntangarugero bakuheza kwa Eugene mu kinini nyamara singe ahubwo ni Kristo uri muri nge mu minsi ishize nahawe igihembo nk'umuhinzi wa mbere ntangarugero mu murenge nkabamerutse no gufata certifika nahawe na ministri murekezi y'umuhinzi mworozi ntangarugero ubu mfite ishyirahamwe natangije iwacu rigamije kwigobotora ingoyi y'ubukene rigizwe n'abakobwa babyariye iwabo nafashe 200,000 mbagurira inkwavu n'ingurube ubu ndi kubigisha guhinga kijyambere iryo shyirahamwe ryitwa abahuje bashyogwe ubu rigizwe n'abakobwa 23 kandi bose ubu dukora icyo twita kubyarana muri batisimu urushije undi ikintu mu iterambere akakimwigisha ubu ndi umujyanama w'ubuzima ariko si ubwa none gusa ahubwo n'ubw'igihe kizaza